ubuzima bwanjye agaciro kanjye icyo bishatse kuvuga iyo umuntu afite ubuzima n'agaciro afite nacyo biba bimaze ni ibintu byiza cyane kuko bigaragara ko leta yacu y'u Rwanda iduha agaciro nk'urubyiruko kandi tuba twibonamo yuko tugomba kurwanya ibyo biyobyabwenge cyangwa se tubikoze mu bukangurambaga cyangwa se tukarwanya virusi itera sida bikagenda neza kugira ngo kurubyiruko rugire ubuzima bwiza kanjye rero nk'urubyiruko amprise wigeze gukinaho football ibi ngibi byaje mu kagari k'iwacu biradushimisha cyane biratunezeza kubera yuko tuba tubona ko igihugu akarere intara muri makeya ubuyobozi bwose buba buri kudutekerezaho twebwe nk'urubyiruko aya marushanwa akarere kaduhaye yaradushimishije kuko hari byinshi urubyiruko bibarinda nk'ubu mwabonye ko turi aha ngaha turi urubyiruko ruhagije kandi muzi neza ko urubyiruko iyo rutatanye cyane cyane nko muri bino bihe by'ibiruhuko usanga byagiye mu ngeso mbi kureba nka kubaza ngo ibintu byose urimo birabyara amafaranga niba bitabyara amafaranga nkwigisha uburyo byabyara amafaranga niyo mpamvu rero hazabaho guhanwa kandi guhanwa cyane niyo mpamvu mu bintu byose tugomba kwirinda kugira twirinde ihohotera cyangwa se ihohoterwa tugomba kwirinda kunywa ibiyobyabwenge ikindi tugomba kwirinda inshuti mbi inshuti zikoshya gukora ibintu utagakwiriye gukora zikujyana mu kigare cyo kunywa ibiyobyabwenge inzoga n'ibindi bitandukanye inshuti mbi rero nazo ni kimwe mu bintu bishobora gutuma duhohotera cyangwa tugahohoterwa ikindi ni ukumenya kuvuga ijambo oya ku mukobwa ukamenya kuvuga ijambo oya imbere ya sugar daddy nawe muhungu ukamenya kuvuga ijambo oya imbere ya sugar mami rero ni byiza ko igihe cyose uri kumwe na sugar daddy cyangwa sugar mami ibyo azakubwira gukora yaba ari kugushikisha amafaranga yaba ari kugushikisha ibindi bintu byiza byose uzirinde aho ngaho ni naho nshobora kukubwira ngo mwige kunyurwa n'ibyo mufite mwige kunyurwa nabo muri bo kugira ngo hatagira ugushuka yitwaje amafaranga cyangwa ikindi kintu runaka akaguta mu bishuko aba bose bafite influence muri bagenzi babo iyo bagize imyitwarire myiza iyo birinze ibiyobyabwenge iyo birinze gukora imibonano mpuzabitsina idakingiye cyangwa se bakanifata iyo bamenye uburyo bipimisha kugira ngo bamenye uko bahagaze nyuma bamenye uko bitwara bashobora gufasha bagenzi babo kubera yuko navuga ko ari bamwe mu bavuga rikijyana so abaje kubafana rero nabo bahawe message n'ubutumwa butandukanye ikindi harimo n'ababyeyi twishimiye ko hajemo n'ababyeyi nabo bumvise ubutumwa ubumenyi bakura hangaha tuzi neza ko ari ubijyane mu muryango mu miryango yabo bityo bugafasha n'abarumuna babo ndetse n'abandi bataje muri izo message dutanga arimo gukangurira ubwandu bwa sida kugira ngo muri iyi minsi hari ubwandu bwa sida burimo gutera imbere hari inda zitateganyijwe tera abana b'abakobwa harimo abana b'inzererezi harimo n'abana kubakundisha kwiga ibi byose ni gukurikiza gahunda za leta nyine miyoborere myiza yari yo gufasha abo bana gufasha urubyiruko kugira ngo bazagire ejo heza abana bazamuka cyane cyane tubinjiye muri sport ufite insanganyamatsiko igira iti ubuzima bwanjye agaciro kanjye ni ubukangurambaga bwateguwe n'inama y'urubyiruko ku bufatanye n'akarere ka Rwamagana bukaba bugamije ibintu bikurikira icya mbere ni ukuzamura no kugaragaza impano z'urubyiruko icya kabiri ni ukurinda abana bacu bari mu biruhuko kujya mu ngeso mbi zitandukanye icya gatatu ni ukurema ibyishimo mu baturage mu karere kose abantu bakishima ikindi ni ukugira amatorero ahamye kuri buri kagari kakaba gafite itorero ngafite ababyina indirimbo ngafite amatiyatire kubera ko hateganyijwe ibihembo kuri abo bantu bose ku byiciro twavuze amatiyatire n'imivugo indirimbo zisanzwe imbyino gakondo n'umupira w'amaguru ikindi ni ukwigisha urubyiruko ibijyanye n'ibibi by'ibiyobyabwenge ibibi by'ubusambanyi kwibigisha ubuzima bw'imyororokere kubagaragariza amahirwe ahari
mu karere ka Rwamagana no mu gihugu mu rwego rwo kwiteza imbere. Akaba rero by'umwihariko kuri uyu munsi dushimira umuyobozi w'akarere wungirije waje kwifatanya n'urubyiruko ndetse n'abakuze kuri uyu munsi kugira ngo abagezeho impanuro. Uyu munsi rero nk'uyu nguyu turamwe n'urubyiruko bitumwa bwinshi nari gutanga bwavuzwe n'abatanze ibiganiro kuko ari imivugo babivuzemo ababyinnye barabivuga, ariko uyu munsi ndagaruka ku kijyanye n'insanganyamatsiko ivuga ngo ubuzima bwanjye agaciro kanjye. Niba twemeranya ko ubuzima bwacu ariko agaciro kacu, imibereho yacu ishingiye ku buzima bwacu, uyu munsi wa none umunyamabanga nshingwabikorwa yavuze ikijyanye n'insanganyamatsiko ya gahunda y'intore mu biruhuko ivuga ngo ubuzima bwiza amahitamo yanjye. Niba amahitamo yacu agira ubuzima bwiza, ubuzima bwacu akaba ari agaciro kacu, dutangire dutekereze ku buzima bwacu. Ese ni iki kitwangiriza ubuzima bwacu? Ese ni ukujya mu buraya, ni ukujya mu busambanyi? Ni izihe ngaruka? Hari ingaruka zo gutwita, ingaruka zo kwandura sida, ingaruka zo gutakarizwa icyizere, ingaruka zo gufungwa. Niba ari ibiyobyabwenge babitubwiyeho, mwabonye ibyabaye ahangaha mu ikinamico, nari kubivugaho ariko mu ikinamico babivuzeho. Ibiyobyabwenge mwabonye ingaruka zivamo, zirimo gufata ku ngufu abana batoya, zirimo kunywa birimo gukora ibiteye isoni bitandukanye, amakimbirane mu miryango n'izindi ngeso zitandukanye, abana bagata ishuri, ubuzererezi n'ibindi bitandukanye. Tugasaba yuko ibyo ntibyakorwa n'urubyiruko gusa, ahubwo ni umusanzu w'ababyeyi, mugire uruhare mu kurinda abana banyu bareke kujya mu ngeso mbi. Uwa kabiri ni umuryango mugari. Niwanga ku mwana abikirara w'umuturanyi uzabubungabunze n'uwawe, ariko nutamubungabunga n'uwawe azagenderamo. Ubwa kabiri ni iki? Mu mubyeyi muri rusange, kuko umwana n'uw'igihugu. Undi usigaye ni umuyobozi. Byaba bibabaje uyobora isibo, uyobora umudugudu, uyobora umurenge, uyobora daso, uyobora akarere, ufite abana batiga ku myaka yabo yo kujya mu ishuri. Byaba bibabaje uyobora isibo, ufite imiryango irwana ntutabaze. Byaba bibabaje uyobora isibo, ufite umubyeyi ubyara atitaye ku bandi yabyaye ugaceceka. Byaba bibabaje uyobora urugo rwawe ukarara urwana n'umwashakanye abana bakarara hanze. Byaba bibabaje. Ubu rero tujye kwisubiraho ko turi mu bukangurambaga bwiza, turi mu gihe cyiza cy'ibiruhuko, dukwiye kwigisha abana kirazira. Za kirazira ntimuzizi? Si nyinshi? No kwa padiri ntimuziga? Hano haba paruwasi harya mujye mukarange, mujya mujya mu misa, mukajya no kwa pasiteri no kwa shehe. Ariko iyo mwagiye kwiga gatigisimu barababwira ngo uziririze ibi bikurikira. Kwa padiri cyangwa mukibeho nimba mukijyayo, bakababwira ngo hari icyaha udakwiye kurenga, hari amategeko y'Imana. Mujye mwubaha n'ay'umuryango, mwubahe n'ay'igihugu, twese dufatanyirize hamwe kubaka igihugu cyacu. Turashimira Perezida Paul Kagame yuko yatuzaniye imikino y'abategarugori. Murakoze. Turashimira ubuyobozi bw'umurenge wacu wa Muhazi ko buba bwateguye ikibuga cya Karambi kugira ngo ariho hantu urubyiruko rwa Muhazi ruteranira. Tugashimira akarere ka Rwamagana, tugashimira Perezida Paul Kagame. Ni ukuri turamukunda cyane nk'akagari ka Karambi. Nshimira ababyeyi bahaye urubyiruko uruhushya kugira ngo baze muri ubu bukangurambaga. Nshimira abadukiniye indirimbo, imivugo, teatre, bose mumfashe tubashimire cyane. Reka mabwire undi muntu dushimira. Ni umukuru w'igihugu cyacu nyakubahwa Paul Kagame, tumuhe amashyi n'impundu gusa.
numva andi magambo mfite nayo gushimira inama y'igihugu y'urubyiruko yateguye ubukangurambaga nk'ubu burimo buraba mu karere hose mwumvise insanganyamatsiko ubuzima bwanjye nibwo gaciro kanjye kandi no mu kinyarwanda baca umugani ngo amagara arasesekara bivuze ko ubuzima ni idolari ntitujya twumva ngo idolari ni ikintu gikomeye kuko ntabwo turizi